Mugabasiki Comedy. Gabasi, Gabasi, kimbwira ihehera Gabasiki. Ndakumva boss. Muhamagaye inshuro zingahe utaranyumva wa kandi nzagukata. Nzanira byari ikonje aho ngaho mu kabati. Akatwisose uzamufata ubundi umemba ryari? Mviye imbwa. Desi umemba ubundi nawe akaza rimwe mu myaka 7. Kandi umenye yuko uno munsi aribwo nakuguhembwa. 1/3 kivuye. Sawa nari, ariko boss nawe wajya ushyiramo imiyaga ubwo nunkata 1/5 kuri 200 membwe uri kumva arabasigaye angahe? Imiyaga uzayibwire nyoko yigushyiremo, ngewe nta miyaga ngira. Zana byeri niko nakubwiye. Sawa nari. Ngahakira. Ariko Gabasi, sikurinjije. Ariko boss ndinjije. Indindagire. Ariko boss nawe urebye ahubwo ko ari weho njije. Iyi niyo byeri uzanye. Ni gute utuma umuntu, ni gute utuma injiji kandi ubizi ko ariyo koko? Ahubwo urebye ko ari weho njije. Ko manyoko. Utumye byeri uzana amazi. Ariko boss wewe uretse kuzana imiteto koko, aya mazi yo wayavomye. Wasake se uzi yuko ibiti yavunitse? Ayo mazi kahambirwa. Ubu uzinga ibyawe ukuntu ugiye gutaha kabisa. Utanahembwe. Ariko n'ubundi iyo ngiye guhaha ndataha ntabwo ngumayo. Kuko ubugoryi ufite ntabwo yakugumisha mu rugo rwanjye. Ahubwo boss igiraho nawe ujye kuyizana. Ariko urakoze n'ikindi. Reka tugurane ujye mu kigwi cyanjye. Nonaha ube boss amasaha makeya, una boss twagowe injiji z'abakozi zigwa zirindagira zidusuzugura twarazihaye akazi. Ubwo turaguranye boss. Naribika tugurane sha. Ubwo turaguranye. Kanze nkwereke noneho rero. Ubwo nawe tujya kunzanira byeri konje. Konje igenda uyizane. Utinda. Nawe mpita nkuha nyoko nkuko nawe wari kumbwira ngo urama mama. Akira Gabasiki nayizanye boss. Imana y'u Rwanda. Noneho we nta nubwo uzanye n'amazi, uzanye ikivuzo. Ubwo se ari amazi n'ikivuzo ikiza ni ikihe? Wakiguze. Gutomera nutagotomera uyorere wa mabyi. Nabyumvise. Yuko umukuru wa boss twari twaragowe. Ntago wese we kuri kwijijisha. Uzajya mwigira nkaho muri aba boss kandi se nagakene kari kumya njya kukazanira ibyeri ntayihari. Hari amazi nayo ni mabi ni ibitobwe. Nk'ibivuzo n'ubukene n'ibindi ndabizana naribi. Njye se ndi ingurube ni kujya ndanywa ibivuzo. Uranabinywaye. Sawa naribisha. Ahubwo ujyemo imiyaga. Shyiramo imiyaga se ahubwo ndashyiramo inkuba. Mu bivuzo yundi nibyo bigukwiriye. Sawa naribi. Ariko boss ibyo bintu nari, ariko turaguranye ariko ubwo ngubwo iyi nzu yawe nayitsindiye, iriya modoka ni iyanjye, ubwo byarangiye. What? Nabitsindiye si wowe bimbwiye. Uvuze ngo inzu wayitsindiye ngo imitungo yose? Yose nayitsindiye siko wambwiye. Ko Gabasiki kuri ndindagire iyi nzu wahembye abafundi bangahe? Abayede bangahe? Ariko Bayambwira ni mangapi? Nubwo uri tarapu ukaba uri boss ukaba wivugishwa ngo uyobora Amerika winjije. Iyo ubwiye umuntu ngo umuhaye ibintu ukongera ukaza kubimwaka bimwatse ari ibyawe. Sava reka twumvikane, inyandiko iri he? Hato natazagutuma mu cyumba ngo genda umbwire umugore aze ukagenda mukagira impanga natazayimena. Iyo numa kugenda ngo tugire ntari biti nzagenda tugire. Nzabuzwa n'iki kugira ibyo unumye? Utazabona impanga nkigize ibikarito. Ntari iyawe se ko nzayikanda akantu ukagira ngo ni umugati. Reka bakine mureba ukabona ibintu byose ni ibyanyu. Ya buri mukene ninde? Ahubwo boss nako nari nibeshye. Ni boss nibyo wabikoze. Uri tarakuweho rwesa amadongo. Ndakwirukana nucunga nabi. Ahangaha ni iwanjye. Nakugirira faveri nkumbe nkutishije akazu kanjye nawe ndiwe boss isaha imwe uvuge ngo byose urabitsindiye, ariko abakene mwabaye mute. Ahubwo hamagara umugore wawe umubwire ko nawe yamaze kuba uwanjye. Gabyibwa ishyano sibyo navugaga aha ngaha impanga leta nyishyira hasi genza gakeya uri umukozi. Imana y'u Rwanda. Umukozi se? Njyewe ndi umukozi cyangwa boss? Tuza nguhe kimwe cya gatanu cy'umushahara nawe guguha n'ubundi. Si uzi ko nagukase se? Gakatwa amabya. Ariko nawe uri kurengera. Umva sha. Njye niyo wantu ukishyura 100, njye memba, njye ndi boss. Ubundi bavuga ngo boss, umubosi rimwe na rimwe ajye aterana story n'umukozi kugira umukozi abone yuko ko boss amwitayeho. Kandi ariko se shaga, basi ko nakutumye mu nzu mu kabati, ngenda unzanira byeri, ko byeri ikonje, ukazana amazi, ahubwo ko wari ufite ubwenge? Wantuma se uri kubona nta bwenge mfite wigirayo? Yasobanurira. Ariko tara nawe rwose uragorana. Ari amazi nazanye yari ashyushye? Oya, yari akonje. None se niba yari akonje rero, ngo Yezu baravuze ngo mu bukwe bw'i Kana ngo Yezu yafashe amazi ahindura divayi. Rero nawe nari nzi yuko urayahindura byeri. None se ahangaha kuba turi i Kana cyangwa Yezu aha ko ndi boss, ndi Yezu, ahangaha ntabwo turi i Kana. Ibyo by'i Kana biri Gabasiki Comedy.